Padiri Ubald yavukiye mu cyahoze ari Segiteri ya Rwabidege, ni muri Paruwai ya Mwezi, Komini ya Karengera, Perefegitura ya Cyangugu. Ubu ni mu ntara y'Iburengerazuba. Yavutse muri Gashyantare mu mwaka w'1955. Kuva akiri muto, ubuzima bwa Padiri Ubald bwashinze imizi muri Kiliziya Gatolika. Yabatijwe ari uruhinja rw'ukwezi kumwe, ni ukuvuga muri Werurwe mwaka w'1955. Yamenye ubwenge abona kenshi nyina amujyana n'abavandimwe be bakajya kurara mu gihuru bikamuyobera. Rimwe na rimwe hari igihe babaga baraye mu gihuru, imvura yagwa bagatabarwa n'amakoma nyina yacaga bakitwikira. Hari n'igihe muri ibyo bihe batahaga bakabona papa wabo bamukubise, mama wabo arimo kumukandakanda. Ubald wari ukiri umwana byaramucangaga, ntakamenye ibyo ari byo. Gusa uko Ubald yagendaga akura, yaje kumenya intandaro yabyo, ko baziraga ko ari Abatutsi. Ntibyahereye aho, kubera ko mu mwaka w'1933 subabyara baramwishe bamuziza ubwoko. Icyo gihe papa we apfa, Ubald yari yatangiye amashuri aho yigaga mu bigo by'abayihaye Imana Gatolika. Amashuri abanza yigiye i Rwabidege kuva mwaka w'1962 kugeza mwaka w'1968. Nyuma atangira yisumbuye mu iseminari ntoya imibirizi, ndetse yakomereza mu iseminari nto yitiriwe Mutagatifu Piyo wa cumi yo ku Nyundo. Ubwo yari muri seminari yo ku Nyundo hari mu mwaka w'1973, we na bagenzi be baje kubirukana mu ishuri bazira ubwoko, ndetse bamwe mu banyeshuri bashaka kubica, bituma Ubald afata umwanzuro wo guhungira i Burundi. Numwe rero mu bahuye n'ibibazo by'ivanguramoko, urumva byamutwaye se, ndetse bituma acikiriza amashuri, biba ngombwa ko ahungira i Burundi. Akaba ari naho yaje kurangiriza iseminari ntoya. I Burundi nibwo yiyumvisemo umuhamagaro wo kuzaba padiri, ariko akumva ntiyabera padiri i Burundi, ahubwo ugahiga umuhigo ugira uti: kuba ndi i Burundi mu buhungiro ni uko Abanyarwanda batankunda, ngomba kuba padiri mu Rwanda kugira ngo nzabashe kwigisha Abanyarwanda urukundo. Kandi mu by'ukuri yarabiharaniye ndetse abigeraho. Yagarutse mu Rwanda mu mwaka w'1978, ahita akomeza amasomo ye mu iseminari nkuru ya Nyakibanda. Ku myaka 29 ahabwa isakaramentu y'Ubusaseridoti, tariki ya 22 Nyakanga mu mwaka w'1984, ni umuhango wabereye iwabo muri Paruwasi ya Mwezi. Mu myaka yari amaze rero ari umupadiri, yakoze imirimo myinshi itandukanye, kandi ashimwa na benshi kuba yarayikoze neza. Yabaye umupadiri muri Paruwasi ya Nyamasheke, nubwo nyuma yaje kwimurirwa muri Paruwasi ya Mushaka, ndetse nyuma anahabera padiri mukuru kuva mu mwaka w'1999. Ubwo Jenoside yakorerwaga Abatutsi mu mwaka w'1994 yabaga yahitanye benshi mu muryango we, barimo abavandimwe be ndetse na nyina umubyara. Na Ubald ubwo yagiye afatwa kenshi mu byitso, ariko Imana iramurinda abasha kurokoka. Ku rundi ruhande bamwiciye, yarabababariye ndetse arihira amashuri abana babiri, umuhungu n'umukobwa bo bamwiciye umuryango muri Jenoside. Padiri Ubald yakunze kuvuga ko gutanga imbabazi ari kimwe mu bintu bikomeye yakoze mu buzima bwe, kuko byamufashe kubona amahoro yo mu mutima, kandi ko icyaha ari gatozi ku buryo nta ukwiriye guhora undi icyaha umubyeyi cyangwa se umuvandimwe we yakoze, cyangwa ngo abe yamurebera muri iyo shusho. Icyaha ni gatozi. Nyuma yaje rero gushinga sinodi ya gacaca. Gukora sinodi bisobanura kugendera hamwe cyangwa se kugendera inzira imwe. Ubwo ni nyuma yo gutanga urugero agatera intambwe yo kubabarira abamwiciye umuryango muri Jenoside. Padiri Ubald yabaye umukangurambaga w'umwe n'ubwiyunge muri diyoseze ya Cyangugu. Yigisha abantu kubabarirana no kongera kubana, nubwo bitari byoroshye muri ibyo bihe. Ni umwe mu bantu bagize uruhare rugaragara mu gucengeza mu Banyarwanda ubumwe n'ubwiyunge. Uretse kwigisha abakristo muri Kiliziya, Padiri Ubald yanajyaga muri za gereza akajya kwigisha abakoze ibyaha kwihana, bagasaba imbabazi, hanyuma agahindukira akajya no gusaba biciwe kubabarira ababahemukiye. Sinakwibagirwa kubabwira ko impano ye yo gukirisha isengesho abafite ubumuga n'uburwayi budakira nayo yari imaze kwamamara cyane mu Rwanda no mu mahanga. Padiri Ubald yari afite ingabire yo gusengera abarwayi bagakira, by'umwihariko abari barwaye indwara z'ibyorezo nka kanseri, sida, diyabete n'izindi. Hari benshi bagiye batanga ubuhamya ko bene izi ndwara bazikire mu masengesho ya Ubald. Padiri Ubald wanagizwe umurinzi w'igihango,
yatabarutse tariki ya 8 Mutarama muri 2021 azize uburwayi. Bivuga ko yaguye mu bitaro bya kaminuza ya Utah Hospital mu mujyi wa Salt Lake muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Imibereho ye rero ibigwibye ubuzima bwe ni igisobanuro cy'umuntu wanyuze kuri iyi si akahasiga inkuru nziza ndetse akaba n'urugero rwiza rw'umuntu witanze atizigamye mu gusiga isi ari nziza kuruta uko yayisanze. Kuri njyewe Ubald ni umutagatifu. Munyemere rero uyu munsi ngaruke ku magambo yahindura ubuzima yagiye avuga mu bihe bitandukanye. Yafashije benshi nawe wumva inzu y'ibitabo yahindura ubuzima bwawe. Padiri Ubald yigeze kuvuga ngo iyo ubogamye mu nyigisho utanga ntabwo ufasha abantu gukira. Iyo ubogamye mu nyigisho utanga ntufasha abantu kumenya. Niyo mpamvu muzumva ngo mu nzu y'ibitabo nta ruhande na rumwe tubogamiramo mu gutanga inyigisho. Twigisha byose uko biri bya byo twemera n'ibyo tutemera. Ubald yaravuze ngo iyo uri umukristo nyawe ugasanga umuntu yimanitse mu mugozi ntabwo umwihorera ngo awupfiremo ahubwo ukata umugozi. Yari navuze ngo iyo umuntu agiriwe nabi amahitamo asigarana aba ari abiri. Amahitamo ya mbere ni ukuba umugizi wa nabi agamije kwihorera cyangwa agahitamo gutsindisha ineza inabi. Icyo cya kabiri nicyo gisumba ibindi byose wahitamo, ni nacyo Ubald yahisemo. Yaravuze ngo umwigisha mubi yigisha akurikije ibiryohera amatwi y'abantu gusa, ariko umwigisha w'ukuri yigisha akurikije icy'Imana ishaka. Ubald yaravuze ngo intama ni nziza, ikibazo kiri mu bashumba bazo. Yigeze no kuvuga ngo kubabarira birabohora. Muzashake igitabo yanditse kijyanye n'imbabazi kivuga uburyo imbabazi zibohora kuri Amazon wakibona, kitwa Forgiveness Makes You Free. Cyagiye ku itariki 8 Werurwe muri 2019. Iki gitabo rero wagikora kuri Amazon kigura amadolari hagati ya 17 na 17 biterwa n'uburyo gishakamo. Hari na filime yakozwe ishingiye kuri iki gitabo nayo ijyanye no kubabarira. Iyo filime yitwa Forgiveness The Secret of Peace. Iri no kuri YouTube mwayireba. Ubald yaravuze ngo niba ubabariwe ugomba kongeraho impuhwe. Niba utanze imbabazi nabwo ugomba kongeraho impuhwe. Yavuze ijambo rikomeye ngo nyamasheke yatumye nicuza impamvu nabaye padiri. Mu gihe imushaka hanyomoye ibikomere nongera kwishimira kuba padiri. Yigeze kuvuga ngo igipimo cy'ironda koko riri mu muntu kiba kingana n'ubugoryi bumurimo. Aranavuga ngo kwanga umuntu umuhoro kw'Imana yamuremye n'ukurwanya Imana yaremye abantu. Yigeze no kuvuga ngo kubatizwa ni kimwe no kuba umukristo ni ikindi. Uwabatijwe yakwica umuntu ariko umukristo nyawe ntiyabitinyuka. Padiri Ubald yaravuze ngo hari ibirwara byinshi bikizwa no gukira ibikomere byo ku mutima. Aranavuga ngo ntugate igihe cyawe kubera ko igihe cyose Imana yaguhamagara. Iramutse iguhamagaye se wagenda uyibwira ko igihe cyawe gikoresheje ute? Wakoze iki? Yigeze no kuvuga ngo nubwo hari abatora amategeko abishyigikira ariko gukuramo inda ni ikibi gikomeye. Gukuramo inda ni ukwica umuntu nabyo bitera igikomere gikomeye ku mutima. Yigeze kuvuga ngo ntugakore ikosa ryo gutera umusazi amabuye kubera ko nitwe dutuma abantu basara. Ni sosiyete ituma abantu basara. Uri ihura n'uburwayi bwo mu mutwe burya ngo hari igihe biba biterwa n'igikomere yagize kikaba cyaramurenze yaburu waganyira agasara. Hari n'abarangira biyahuye. Ntugakore ikosa ryo gutera umusazi amabuye rero. Ni twebwe dutuma abantu basara. Padiri Ubald yaravuze ngo habaho ubwoko bubiri bw'ibikomere. Hari igikomere cyo ku mubiri hakaba n'icyo ku mutima. Igikomere cyo ku mubiri ni ikintu kikugwirira utabishaka kuko cyaba kingana kose iyo kitavuwe gishobora gutera ibindi bibazo bikomeye. Gusa ibikomere byo ku mubiri rimwe na rimwe bishobora kwirindwa bigakunda. Urugero nko gusitara ushobora kubyirinda ukoresheje kwambara inkweto ariko ibikomere byo ku mutima byo biragora kubyirinda no kubirwanya. Burya uko umubiri ukomereka ni nako umutima ukomereka. Ibikomere by'umutima bishobora guturuka ku byo twumva, ibyo tubona, byaturuka ku karengane, byaturuka ku bibi dukora cyangwa se dukorerwa, cyangwa hakaba n'ibituruka ku byo dukora ntibiduhire.
igihe cyose rero igikomere kitaravumburwa kigutesha umutwe nibwo usanga abantu bitwara bidasanzwe ugasanga umuntu bari kumurenganya kandi uko yitwara biri guterwa n'ibikomere abafite igikomere iyo kivumbuye nibwo kibasha gukira hari nabibeshya kubikomere ugasanga ni barabasha kubivumbura neza kubera ko baba batarakigeraho nyirizina ari abantu benshi ubuzima bunanira atari uko badashoboye ahubwo babuze ubafasha gukira ibikomere kandi batabasha gusobanukirwa neza ibyo ari byo aho igikomere gikomoka ni naho gikirira ibikomere bikizwa n'uko rero bisangiza uwabaye impamvu yo gukomereka iyo ushoboye guhura n'uwo gukomerekeje mukaganira ibikomere birakira ibikomere wihugikanye nibyo bibyari hahamuka n'ibisazi Padiri Ubald yaravuze ngo ibikomere byinshi bikizwa no gutanga imbabazi aranavuga ngo iyo umuntu arira burya abari gukira igeze kuvuga ngo iyo uri umuvugabutumwa bitewe n'ibyo wigisha usanga abantu bose bameze amababa bamwe bakakuvuga nabi kuri we ngo iyo bamuvuze nabi arabareka igeze kuvuga ngo iyo bamvuze nabi ndabareka bakavuga kuko ibisubizo by'ibyo bibaza ntabwo aribo ngomba kubiha ahubwo nzabisubiza ningera imbere y'Imana Padiri Ubald yaravuze ngo sinshobora gusara sinshobora no kwiyahura kubera ko mfite uburyo bwanjye mpangana n'ibyansaza wa mbere dutura amaganya yacu twebwe abakristo ni Yesu Kristo niwe wavuze ati abarushye n'abaremere muzi wanjye mbaruhure iyo mpuye n'ikibazo rero nyitura Yesu ubundi nkajya kuryama nkasinzira ayo ni amagambo ya Padiri Ubald Ubald yaravuze ngo ntabwo uzabazwa ibibi wakorewe ahubwo uzabazwa ibibi wakoze ku iherezo ry'ubuzima nta muntu uzabazwa ibibi yakorewe ahubwo azabazwa ibibi yakoze rero navuze ngo benshi ntibarabasha guhita bumva ibyo nigisha ariko igihe kiragera bakazabyumva nyuma ari navuga ngo urufunguzo rufungurira uwakoze nabi rufitwe n'uwo yagiriye nabi igihe amubwiye ngo ndakubabariye mu gihe urufunguzo rufungurira uwagiriwe nabi rufitwe n'uwagize nabi igihe amubwiye ati ngusabye imbabazi Ubald yaravuze ngo shitani nyinshi kandi buri wese afite ize hari igihe satana agushuka ukarangarira kuza abandi ukirengagiza izawe yari navuze ngo urugo rusenga shitani ntashobora kurwinjiramo Ubald yigeze kuvuga ngo ujye wirukana shitani wifashisha izina rya Yesu kubera ko shitani atinya Yesu yari navuze ngo abavuga ngo ni Ubald ukiza indwara baba bambeshyera kubera ko sinjye ukiza ahubwo ni Yesu ukiza arongera aravuga ngo abo tudahuje ukwemera bahora bavuga ko dusenga amashusho ariko ibyo ni ibyabo siko twe tubyumva kubera ko tuzi ko Yesu ari muzima mu isakaramento ry'Ukaristiya Padiri Ubald yavuze ijambo rikomeye ngo iyo ukingiranye umutima Yesu ntashobora kuwinjiramo bisaba ko ukingura kugira ngo Yesu yinjire Ubald yaravuze ngo uriya witotombera Imana akavuga ngo Mana wanjijije iki abiterwa n'uko arangaye asubije amaso inyuma yabona ibintu byinshi Imana yamukoreye akwiriye gushimira kandi kushimira kurushaho niko urushaho kugirirwa ubuntu mu magambo Padiri Ubald yavuze mu nyemerere nyasoreze kuri aya ngaya yaravuze ngo hariho imfunguzo eshanu zifungura umutima urufunguzo rwa mbere ni ukwemera urwa kabiri ni ukubabarira ubwo no gusaba imbabazi no gutanga imbabazi urwa gatatu ni ukwirukana shitani urwa kane ni ugufata ibyemezo by'ubuzima bushya urwa gatanu ni ukwakira Yesu mu mutima wawe yari navuze ngo umunyabyaha wicujije agirirwa impuhwe agasanga abandi ari navuga ngo se kibi atsindwa n'ibintu bitatu impuhwe imbabazi n'urukundo yaravuze ngo utanga imbabazi kubera ko imbabazi ntabwo ari zawe ahubwo imbabazi ni z'Imana ari rero n'amagambo meza cyane yavuzwe na Padiri Ubald nizere ko yabanejeje iri jambo ryagucitse reka duhurire kuri YouTube channel dash dash TV genda ukore subscribe tubana buri munsi mu ijambo rya Hindura Ubuzima.